sana ni wowe usanze nari ngiye Yesu nashimye sayimba mura ni iwanyu mura tura ntura twibutse ndabibutse mba narahoze kubera amashuri ntako ndasibitse hunze mbarebe hajya ari mu bizamini wari urimo urangiza yee ari mu biragora biragorana ntako ndayasoje none se baba byarabanjye bamwe batuye ahandi hejuru cyanahibuka se ko haciyeho n'iminsi haciyeho iminsi buriya nanjye kubera turimo two mu rugo dore mba mu rugo njyenyine ngerageza gushaka kuza kubasura urabizi abahungu ngira ahangaha se nta bamfashe iki se ko ari njye wuba n'ubu ngubu mba nkitse imirimo nkavuga ngo reka ntabwo nakurenganya niko bimera kuri iki gihe kazaba ari kenshi ariko nanjye nari nje kugufasha Ah, Rwibutso. Yo, imeze bi. Imeze bite? Eh, benshi kabisa. Murenzi na mahoro? Eh, na mahoro. Rokomeye? Ndakomeye ure. Ah, imisi myinshi bro. Na, none se. Shani, sawa kabisa. Imisi myinshi kabisa. None subahe? Mba hano, hano muri karitsiye. Ha, okay. Nari nangiye ku muhanda hararuguru haruto nangiye kugurayo. Eh, bayangiye ntago ariho ngi haro. Ugiye so? Nabonye. Ari umutoto ngiye kureba wowe. Ugiye kureba umutoto? Hehehe. Byihore ni umukobwa mwiza hano. None se niba aciye ahamanutse, ubwo uramenya ki ahanyuze? Ahantu akati hatuye abantu babiri. Pasteri Mbanda no kwa Pita. Gusa nta zindi ngo zihatuye. Ubu umanutse mwinzira ari umukobwa ugiye kureba. Ubwo uzimubonye? Ibyo uri kwivugishwa byahita bikuvamo. Nta bakobwa se si abantu basanzwe. Ah, reka shawaje reka tukumvira. Cha ngereka ngubwire rero. Nshuti yanjye. Ikintu kindaje ishinga. Muri iki gihe. Na amafaranga. Warayabonye? Azaboneka. Ese nge sinyashaka. Ariko nabonye ikiremwa. Ariko ntago ibyo bikagukura mu nzira ukamanuka dududu ugiye gushaka umukobwa bro. N'ahandi hose najyayo. Ko nta mubura se. Sko. Ibisazi uwa myodotse wahiye yaho ngaho urarengereye nta muntu ntago na myodotse njyewe ni umukobwa nabonye ka ngiye kurandana mukeneye musanzwe mukundana se ntago ndayemubwira ariko nziko bizakunda kandi ndanabise nta nubura umbwira ko umukunda cyane ariko ko wabaye inkumi ko wabaye mwiza warakuze mbega umukobwa eh ahubwo amashuri ashuri ziko Hakureze pe. Narakuze. Nese. Mama yange bakugaburira ibiki ku ishuri ko ndeba. Habaye mwiza cyane. Habaye igikobwa cyiza. Sikuntu sa neza. Yego ndasa neza. Ndego buri iyo umuntu ari ku ishuri agenda ahura n'abandi gusabana bigatuma ibyishimo bikaza n'abandi banyeshuri bigana twaganiriye Mvuzgo nibagiye no kukwakira. Nari ngiye ko ntacyo. Reka. Twa. Ne bundi se harya baba byarabacuba hakahindi yo ngo baraho. Ego ko baraho. Ego. Ego se kuki baba batajya bagerageza kuza kunsura. Buriya bazaza ntabwo suze ibintu mu byubungu. Akazi ka kabaye kenshi ariko maze imiti yo mu mabari kuvuga ko bashaka. Nibo bitekereze mu bayi kuvuga bati tuzajye gusura mami. Masengi ikari. Kimana igira neza se Velite yumvaga tutazahura. Oya guhura cyo yumvaga tuzahura nyine myaka ari bayi myinshi. Ye cyari kibaye kire. Bari baranyinshi ariko. Hari nabwo ari uko kwisha urabona nagiye muri na kesi nyinshi. Mu minsi yashize na naragiye za rubavu yo ngiyo kumazi. Ese rubavu cyayo rya muri gihe umbwira ko wagiye. Ayo makesi ni bwoko. Oya ndi mu mushinga w'uburyo kinategura proje nini cyane ufite ibintu binini ugomba gukora proje singaruka sari wambwiye ku bintu by'ubucuruzi harya nibyo nari nakubwira none se amafaranga yanjye wagiye kuyanya kutambwiye kushaka kuyashora mu bintu by'ubucuruzi maze kwisaza rero neza kuko nari nakubwiye ubucuruzi wambwiye ubucuruzi kwita reka tubanze tureke ibyo ngibyo amafaranga yanjye ko hashize igihe utarayampa bimeze bite hashize twavuganye last week kugomba kumpa amafaranga cyararangiye ibyumweru byo bimaze kurangira umbwira ngo uzayamuzaya amakuru uyu munsi uyu munsi ntabwo nabiba cyagenze bite rero urabona nana nk'uko nabikubwiye nawe na kesi nyinshi zigiye zitandukanye ariko ariyo nahuye nawe none ibakamara amazi neza
iyo wahuye nawe bagirwa ko nanjye njamura nawe makese ubona nayo eh nagize gutya nyura ahantu kuri company imwe baninjiyemo maze ngo nangiye gukora iki nari ngiye gushaka inyungu zayo amafaranga kugira ngo ndebe ko nazakugura n'agafanta inyungu z'amafaranga kwicaza ahantu nka gusohokana dore ibintu by'amasengesho byawe nawe wihaye imana nta migisha yabihaye sako no bintu byari bimwe nka gusohokana nka kwicaza ukabanza ukarya inkoko mu mafaranga yawe wangurije nanagiye muri beti ukina urusimbi ntabwo ari urusimbi nise beti ni iki oya ukina urusimbi urusimbi nta oya ahubwo nanavuze wafashe amafaranga naguhaye uyajyana mu rusimbi nari ngiye gushaka inyungu y'uburyo kinazana gusohokana kuko mfite umushinga ukomeye urakomeye ariko ukomeye kandi usaba amafaranga erega mujye munigibanda ku mana cyane urusimbi ugira ibintu by'imikino n'amahirwe ntabwo imana ibyemera niyo mpamvu mukunda kubijyamo warari ngaho mbwira ku byagenze nyishyura ni wakenye urusimbi se kandi nubona kuko nawe na kese nk'iyo ngiyo nyine ntabwo nari ese nyine sinamenye ngo ni iki ngo nari ntabwo nari kabisa warari ahubwo kuribwa gusa se ahubwo kujya kwigira amafaranga mu ndiri ya shitani koko Sani ndiri ya shitani ko ndiri ya shitani se bonda bira bintu kandi dore nuko mutazatera imbere aha nta kibazo reka nemere ko atari ndiri ya shitani waragiye ukina ubusimbi ngura ribwa yese urusimbi none yose barayariye nta namake wabona ngo umpeho nibura nanjye ndibo ko nakwigenza Justin kabisa urambabarira kuri iki kibazo ariko hayi hayo Aya ariko amafaranga nzayagwa ndabizi. Ntako nwabwira via wese akayaguhuka ya mama niko nange numva afite hari ibintu ngomba gukemura kandi biri ngombwa. Pastor ora mwitiranye. Kayames nange niyo mpamvu nagiye kuze uko nzi kari pastor nzi neza ko atareka kukunga. Ubuse nakoresha mpamvu wabwimpanda se usoka. Ubuse pastor wanje. Handa wanje koko. Wabwiye papa wawe pastor impanda se ukareba ko yagira uko agufasha kwa umubyeyi mwiza aho vi uramwitiranyaho ubu se nagiye kukwiyambaza hari ikintu yambaje nk'umusore mugenzi wawe ntabwo natekereje ko yambaje kuko wabibwiye vese araguhakanira basi pastor yari aguhakaniye aha uramuviye ntabwo muzi wowe ariko abana b'abantu babanye amasengesho mumaze kumera gute kuki mukunda gusebya ababyeyi banyu ahanda ko nzi ko ari imfura impanda nke ntabwo nari nzi ko ibyo bintu biba ariko njye niko bitangira niko bigitangira oya niko bitangira nicyo niko kukubwira ukagenda umwiruka hatanabi ndi kureba hataha nta kindi ngiye kureba ntamenye noneho nawe ndanamaze kumenya ibye byose ngebyo ntabwo nkibigenderamo bro njyewe wararwaye ikinshishikaje ni inoti reka nkubwire amafaranga nzayashaka ariko uyu mukobwa we kumubura ntabwo bibaho ntabwo najyaho ngo nguce intege oya nta nubwo byakunda kuzinja kandi niyo byansaba iki ndamushaka kuko se mumaranye igihe ntabwo turanamenyana cyane ariko ngiye kubanza ndeba hataha mpamenye kandi namusenge uramusenge ubu se nakwanga mwana kamuca amazi ariko se igihe tuziranye umukobwa ugeze ubona unca amazi oya ndabizi kuva kera wariya miniyaga aho rero ibaze ariko uyu arenze abandi bose ubu yakuguye ku mutima pe uragiye ubu ngubu ujye kumureba nakubwiye uretse no kujya kumureba nta n'ikintu ushaka oke mure ntaribi reka nanjye nkomeze njye haruguru shakomeze urugendo rwa nanjye amahirwe masa mwana uwo mutoto ntakubwira uko bimeze ntagucika ngo nakubwira uko bimeze nti Alice karam icyo ngwamagaye ntabwo nzi Alice sigamba baza ine mu buryo ntazi ko wari kubikora mu buryo bwo gute se kandi ase Marise uzajya ubona abantu ngo nuko ari abanyamasengesho dusenga ushake ku ijambo ry'Imana riravuga ngo ntuzagira igisitaza na kimwe ushyire imbere ya mugenzi wawe ikihe gisitaza si ukuko pasite ni ikihe gisitaza nazanye
ndasundeba nabi noneho sinzi ukuntu waramutse ariko ese Marise uriya mukobwa aba hano muri uru rugo ikibazo cy'uriya mukobwa Je vais te dire que je suis là. Je vais te dire que je suis là. Je vais te dire que je suis là. Je vais te dire je suis là. Je vais te dire que je suis uzi uko ari genje ashyira ibitabo byanjye nyine by'amasomo hajya mu hejuru nije nsanga umwana w'umukobwa yice amahirwe se usibye ko nasanze yambaye nsanga atambaye uriya mwana nuwahe umukobwa mbonye mu hariya munsi hari uwo wageze umbwiye reka nkusobanurire ibyo uriya mukobwa uko uburyo yaje uriya mwana w'umukobwa ni uwo muri famiye uwo mu muryango wanjye rero yaje ansaba umuryango wawe se kwa mu muryango ariko n'umwana wo mu muryango n'umwana wo mu muryango ariko Marise hari ikintu tonye utekereza urugo si urugumwe sibyo ntubize ndabize nta rugo rw'umugore rubaho nta n'urugo rw'umugabo rubaho sibyo ikintu hari igihe hajya kuza umushyitsi kaguhamagara bwa Marise utunganye utunda aho ngaho mu rugo hari umuntu ugiye kuza kudusura sinyabikora murabikora nakubwira ati nyine utegure tuze gusengera abashyitsi sinyabikora aho yambwira niba ntajya mbikora none se Marise ngaho nsobanura bambwiye ngo ni umwana wo muri famiye urambwiye ndakumvishe ariko sibyo wakoze nibyo Abwo impande zarinde bavugiraho mutaramenye aho ibintu bibera impande zarinde tuvugira turamenye aho bibera nango papa yitwa Mandas yitwa Manda nyine ni umunyamasengesho ukomenda mu sijya dukunda guhurira aho ngaho twagiye gusenga ga ariko amafaranga yawe nzayago amafaranga yawe zamashize yasirira igihe kingana n'icyo turayama none wagiye mu ntuza mu mikino ngo yamahirwa bira bintu byinshi oya hari hano twagiye gushakira amafaranga niho urubyiruko wayobotse imana ndi wayobotse imana urabuzwa n'iki Fira nk'ibintu buzanye kandi. Se mama wawe ngaho papa wawe ni umukristo. Sibyo? Na mama wawe arasenga. Wayobotse Imana. Wowe urazi iki? Yashaka gukora umuziki. Umuziki si wo kubuza gukunda Imana no kuyikorera. Oya ariko ndanasenga. Nyose ku cyumweru ngiye njya mu iteraniro. Eh. Ariko ibindi byo byo waba usenga ngo ujye gukina imikino y'isimbi. Ku cyumweru rwose. Ibintu bya gambling ntabwo ari by'abantu basenga. Ku cyumweru ndasenga. Okay ngaho ngira rero shuti yanjye amafaranga yanjye yamahe bya kwihangana kuko narihanganye gusa sije wihangana reka nguhe ni imana yihangana kuko giye ubwanje kwihangana kwanjye gukwashize ariko imana ikomeje kumfata cyakoze abyo barihanganye barihanganye nawo bane cyakoze je nakoze agapara kandi karamo amafaranga menshi yego ntabwo ndabisubiramo ibyo bintu by'amapari wembira ngo uzaba amafaranga yanjye bya ariko urumva nta no wamenya ariko kararye Ibyo ntago bindeba. Ushobora no kuganira iyi telefone rwose ukagira ukareba ko rutubigenza. Reka nkubwize ukuri amatelefoni mbitse kari menshi. Hima ngo nyimaze. Cyo muri si telefoni zavamo amafaranga yanjye yose. Nanagushyiriraho gushyiraho n'ikindi cyangombwa. Cyangombwa cy'iki? Kirangamuntu. Ubaje kumfungira irangamuntu yawe. Ntuzi ko gutwara irangamuntu y'umuntu ari cyaha. Cyanagubize. Telefoni ntayo nshaka mbwira igihe uzamira amafaranga yanjye. Reka nkubwize. Ko mfite iyanjye. Nkuko nitwa Verite. Witwa Verite nicyo kimbabaje kuno witwa Verite. Nicyo cyonyine kimbabaza ibyishimo ukuri noneho no nakugira wajya ngo barakudashira. Ndakugira ndakugira ku cyumweru njya gusenga. Reka nkubwize ukuri. Yego. Imana izamfashe. Ume nk'umwana wa mpanda ntukume nkawe ubwe kuko ubwe nera kurambi. Ubwo nyuma y'iminsi ibiri. Ariko nyine uramigiye nsaya gushakira rwose. Uzanshakira amafaranga. Akusimana wamarije amafaranga yanjye. Urumva ushyira papa wawe ari ujya kuyama. Sinzi. Akusema mushaka umuntu ashyira agakiza hasi wamenyeje amafaranga yanjye bro. None se bimeze bite? Cyakoze. Iminsi ibiri. Ibiri ariko ibiri imana igihe waheruma iminsi zimaze kubirambirwa. Ibiri ndareba nyine kuri tubigenza. Umva ndeka nkubwize ukuri. Iminsi ibiri. Utazatuma ashyira agakiza hasi. Utagashyira hasi. Sibyo? Mpanda ni umupapa mwiza kandi witonda. Ariko ikintu kimbabaza ni kimwe nuko yarabyaye umwana umeze nkawe. Oya ariko ndi umunyakuri. Sawa ntabwo. Ntari. Amafaranga yanjye
Aya ni kudashira gakiza hasi. Agakiza nzagashira hasi n'ukuri kuri. Uramenye uramenye Justin. Rero urambabarira. Buriya mwana yaje nanjye ntumbi. Uburyo yangezeho. Ako gukura mo na marinette nkurebe neza mu maso. Nete zibutwaye. Yego nyine ndabizi kurwaya amaso. Ariko yaranze ngereje mu imiso ubona ko byabaye bibi. Ariko mbagenewe no kukureba mu mboni y'ijisho. Ariko uriya mwana rero yaje antunguye antunguye antungura nta marinette mfite ngo bigusobanurire ariko ndabanga igihe cyose uri buzire. Hako imani zagukize n'amaso mugore mwese. Uzabikora amazi iminsi mbisengera. Hoya nanjye ndasenga ntubizi. Nuko umwana rero avuga ari nta kibazo reka mwakire igihe pasiteri azena ndabizi nawe nta mutima mubagira ntajya yanga abashyitsi. Ariko hagati aho ngaho ni n'umwana mwiza da ikibazo mfite ni kimwe. Wabibonye se? Oya reka nkubwire ikibazo mfite. Uzaba umwana w'umukobwa ungana kuriya. Na nuriya muhungu wacu uri hariya byishimo n'abana n'umukirisito oye ikibazo si umukristo uzajya ubaraza gute igihe twabonye umushyitsi nyine uba ugomba kubanza ukabitekereza natekereje nubwo wenda ntabikubwiye ariko cya cyumba cya kindi ariko na hariya muri ya nzu mu gikari nifatanye n'inzu yacu kai mana ntakitakoze uhambari se ntakibazo gusa ikindi gihe imyanzuro irebana n'urugo ukwiye kuzabifata ubaje gutekereza ngo tugomba gufata imyanzuro y'urugo tubiganiriye n'umugabo babara ntabwo nzabyongera haba araho ugiye ugomba kugenda tubivuganye haba araho ngiye urabizi ko mbaza kubikubwira haba n'igikorwa icyo ari cyo cyose cy'umuryango tugomba kubaza kukivugana Ah, tu regardes mon docu,